Nababwiye ko Imana ni iyera. Imana ni iyera. Imana, mujye mwibuka gushyiraho iri kamba by'umwihariko ku Mana, mushyiraho ipfundo ripfunditse imibereho ya byose. Imana ni iyera. Ibwino niya tuzayiga mwigira ikibazo. Amata ni ayera. Ayera. Yego. Tugiye kwiga kuri uyu munsi, tugiye kwiga ta, ka, sa, ga, za. Ta, ka, sa, ga, za, ha. Izo tugiye kwiga. Ta, ka, sa, ga, za, ha. Twagiye. Ta, ka, sa, ga, za, ha. Ariko uwamenye ha agomba amenye ya. Agomba kumenya ya kuko urabona ko bifitanye isano rya bugufi. Ta, ka, sa, ga. Ta, ka, sa, ga, za, ha, ya. Murabibona? Reka twandike ngo Mukaka niwe tate. Twandike ngo Mukaka niwe, ubwo na wa muyimenyeremo, niwe tate. Tate. Ngira ngo ibintu biri kugenda neza, mubimenya gahoro gahoro. Mbibutsa ko imibare y'umwero nayo tuzayiga, ariko reka tubanze twandike ngo data akunda amata. Mbibutsa ko da ari iyi ishusho y'igitsina gabo, ma nayo ikaba ishusho y'igitsina gore mu buryo bw'ingobyi cyangwa se nyababyeyi, hamwe umwana aba mu nda ya nyina. Na rero yo ikaba igice umugore atanga n'umugabo agatanga ikindi kugira habeho nda, ariyo nda ibyara umwana. Umwana akazaba iyi na, ikaba inana. Ibi byose dukeneye kubimenya, ariko si byo byatuzinduye. Reka twandike ngo data akunda, kaduhindure, twakoresheje ijambo amata kenshi. Katuvuge ngo iso akunda umusururu, kuko na sa twayize. I, so, a, ku, nda, u, mu,
su, ru, ru. Iso akunda umusururu. Twandike ngo ise akunda nyina. Ise akunda nyina. Ise akunda, iyi niyo nya. Reka nyina ryandikaho murireba neza. Nya, i, na, nyina. Nakoze kubana nanjye kuri uyu munsi rero. Mukore subscribe kugira ngo dukomeze dusigasire ururimi rwacu Ikinyarwanda. Tubwira n'abandi batabizi ko umwero ariyo nyandiko yandika Ikinyarwanda 100% nk'uko kivugwa, idashingiye ku migenzo n'imigenzereze ya gikoroni, ahubwo ishingiye ku migenzo, umuco n'amateka by'Abanyarwanda n'u Rwanda. Kangurira inshuti yawe rero gukunda u Rwanda. Ukore subscribe, ukande kunzogera kugira ngo amasomo ajye kugereraho ku gihe. Urabona ni ibintu bidafata iminota myinshi, kunyuzamo amaso iminota 3-4 ntabwo ari ibintu bigoye.